abanyarwanda nti iki kintu mujye mugitondera. Habayeho ibiza byagiye bitera muri Afurika y'Iburasirazuba bigakatira u Rwanda bikagenda. Twagize ngo ibicurane by'ibiguruka byagera mu Rwanda, tugira za nzige zirakata ntizaza. Twagiye tugira izindi ndwara zajyaga muri Congo zikajya Uganda, ariko zigakikira u Rwanda ntabwo zahagera. Abanyarwanda ni iki gituma Imana iri kwemera ko ibyorezo noneho bitugeraho? Kiri kubitera ni ibyaha byinshi, abantu ntabwo bacyumvira Imana, ntabwo babibona gutya. Urebye ritime abantu turiho muri ino minsi ku isi, kandi biri ku isi hose. Ubundi mu Rwanda hari ukuntu abantu bari bafite umuco, hari uburyo ubwirinzi abantu bagiraga, ariko ubu nabwo bwavuyeho. Iyo urebye uri gusanga ritime ibintu biriho aho bigeze, ni ibintu biteye ubwoba cyane. Yesu aramubwiye ngo agiye gusandaguza ibintu, ibintu byose muri iyo yerekwa nabonye asenyagura amaofisi, akubita abantu bari mu maofisi, ibintu mbise fata nk'uwaza mu nzu akaza nkatingatinga, hano ino nzu yose akayisenyagura, ibintu byose akawujyaje none ari nk'igitingatinga kibina gahiriye. Mbazana Yesu nti aba bantu uri kujugunya gusa ari abapasiteri n'abapotere n'abaki n'abaki, urabona iturugerageye bidasebye, urabizi neza ko ari umusambayi. Hari n'uba yicaye mu gihe ari mu materani akaba yandika nka mesaje arimo ahanda randevu n'uwo bajya kuryamana bashoje iteraniro rishoje, anariyoboye aryicaye imbere akora ibyo ngibyo. Imana irambwira ngo ibyo bintu bari gukora rero barimo bafata ibintu by'Imana babitera imigeri, babiduruvanganya, babyica nabi. Imana irambwira ngo abantu babaye nk'abo bahungu ba Eli. Muri ino si turimo dufite abana bakora ibyaha ababyeyi bakabitwikira ku munwa cyane pe. Nagiye mbona abana b'abakozi b'Imana bakora ibyaha byinshi cyane pe, hanyuma abakozi b'Imana akaba bumva nyine ibyo ntacyo bitwaye ngo agakiza n'iki. Ariko Adamu yaracumuye bimuzanira kwambara ubusa, aho kugira ngo ajye gushaka Imana ahita adoda ubucocero. Uyu munsi Imana irahana abantu bagahita barwana no gushaka igisubizo cy'inzira bishakiye. Ibi tubona mu isi, nzahora mbivuga abanyarwanda, mu gihe cyose mukomeje kugomera Imana kuri ritime muriho, n'ibitaraza bizaza cyane. Kandi iyo tubivuga buhari abantu bahita bavuga ati ariko ribi kwitagufata, ariko ibikorwa abantu barimo bakorera mu maso y'Imana nicyo cyatumye ari Imana ivuga ngo yo ubwayo igiye kwimanukira. Bura rero ari gihe abantu bumva umuntu avuze ngo Imana igiye guhana, ariko se Imana izahanite nyine? Abantu ntibabyumva. Abantu bumva ko ibyo bintu ari ibintu bitazanaba, mbese bumva ko ari n'ibintu abantu babahimba mu mitwe yabo, ariko ntago ari ibintu, nta n'iterabwoba bari hari. Kiza kiradutegereje mu ijuru, kizicarwamo n'abatowe na Yesu. Amahoro y'Imana kuri wowe wese mugukurikira Beora washyingiwe. Ubuntu bw'Imana ni bube kuri wowe, ariko reka bye ku muhango. Aya magambo si nkayavuga ngo umuntu akomeza yumve gutyo, ahubwo ujye uriha agaciro, uritekerezeho, wumve icyo ari cyo. Turi mu isi idafite amahoro. Icyo bikora abantu babuze amahoro bahitamo gushaka umutekano. Mararazuma nawe ntawo bafite, niyo mpamvu dufite nk'umuryango w'abibumbye kugira ngo bagerageze gushaka ngo umutekano ku isi, ariko n'ubundi ntuboneka. Icyo ukora, amahoro Imana itanga aruta umutekano isi yose yagira cyangwa yaduhesha. Kandi ubuntu bw'Imana nibwo butuma iduha ibyo tudakwiye. Nicyo ubuntu bivuze. Dukurikije uko tubayeho, ubuzima mbayeho n'ubwo bayeho, ntabwo iby'Imana iguha cyangwa gukora ibyo ukwiriye. Nicyo kitwa ubuntu bw'Imana. Nitwa Pamphile, ngize umugisha wo kubana na mushiki wacu. Nagira ngo tumwakire, kandi nawe bete amahoro y'Imana nyine. Bora nawe umuntu anabwira gurimo. Yego. Nagira ngo tuguhe ikaze, udusuze na twibwire. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Nikuze Beatrice, kenshi bakunda kunyita Betty. Ndi umukristo muri torero rya ADEPR nsengera Kabugavire, niho nkora umurimo w'Imana w'ubudiyakoni. Ndi umudiyakonikazi. Ukiri umukobwa? Nkiri umukobwa. Ariko ubundi ibyo bintu mubivana he? Ayo mahirwe muyagira mute? Uba witwaye gute kugira ngo umukobwa ajye kumuha ubudiyakonikazi, kuko nkurikije kondisiyo Bibiliya itanga ku budiyakoni? Biza gute? Okay.
unarebye n'igihe izi nshingano nazihawe 2015 kirangiza kwiga secondaire. Uzimaranye hafi imyaka 10. Kirangiza kwiga secondaire 2015 nibwo nasengiwe ku diakoni. Ariko nyine ni ibintu by'imuraka Imana yari bimbwiye nkirangiza secondaire marambwa ati usubi ugiye mu rugo ariko ugiye gukora umurimo wanjye yari yabimbwiye. Mpageze batoranije abantu bagomba gusengerwa bantoranyamo. Ni ibintu rero Imana iba yaragambiriye kera ni umugambi w'Imana. Ah kugira ngo wajye kugutoranya mu idini nabwo ntago ari ikintu cyoroshye. Ni umugambi w'Imana. Kuko nibutse ko bangize umudiyakoni 2006 nkabyanga. Hanyuma 2008 nkajya kubwira Imana nti ya mahirwe yangarurire. Kuva ubwo yagiye ubwo bibaho cyane. Uko 2006 numvaga mfite inshingano nyinshi. Ukumva ntibyakunda. Kandi ni urumva urumuntu muri secondaire nibwo nari nkirangiza nkimura gukora examen kandi ngiyewe bari no kunyimikira ku ishoraho nigaga niho bari kumera ubudiakoni muri paroisse yaho ndebye ariko ikintu cyanciye nti cyo genda kibuka iwacu umudugudu iwacu aho nyine aho natahaga ariko mvuge gutyo kwa dufite abadiakoni 35 kugera abadiakoni 35 rero nanjye nkareba ukuntu nzataha mbabwira ngo ni umudiakoni dore ngibi ukumva muri benshi hakiyongeraho n'ukuntu iwacu nta gaciro nari mfite kuko aho nigaga nari mfite agaciro kanini ari na mpamvu wabonaga ko kungira umudiyakoni ntacyo bitwaye ariko mpita ntekereza ngo ubwo budiyakoni nzana bujyane iwacu n'ukuntu meze nawe ntimugumane atuguhaye ikaze kuri Beura abantu benshi bakuzi bashobora kuba babonye isura yawe bakuzi kuri Kubaragwa Kubaragwa Family TV Abaragwa Family TV na amateka maremare yo kareka kuyinjiramo ariko reka duhe n'ikaze n'umuntu wese udukurikiye yaba rusanga kubona Kubaragwa Family TV cyangwa se ukubonye kuri Beura rubwa mbere nagira ngo dutangire dusenga hanyuma tuguha akanya tuganirire njyewe wenda naza kugaruka usoje noneho dufatana umwanzuro turaha mo hagati na hagati nshaka kuza kukubaza kuko ari igihe iyo ntakubajije biza kunyesha pa cyangwa ugasanga subije inyuma ibintu byose akaba ari igihe biba ngombwa kumpitamo ko tubigendana ariko iyo dusenze n'icyo umwe kaba arabagiye gukora niyo mpamvu tuba tugiye gusenga ntabwo dusenga by'umuhango ahubwo dusenga kugira ngo twebwe twerezwe kugira ngo Imana ikorere muri twebwe kuko biravuga ngo y'umuntu yiyejeje akitandukanye n'ibidatunganye ahinduka igikoresho Imana ikoresha iby'icyubahiro niyo mpamvu rero gusenga kwacu kuko mu gusenga twerezwamo twezwa n'ibintu twezwa mu buryo butatu ariko twezwa n'umwuka wera nange kuvuga ngo twezwa n'ibintu bitatu ariko ni uburyo butatu ariko utweza we n'umwe n'umwuka wera atweresha ijambo ry'Imana cyangwa se akatweresha mu yindi mvugo ariko ijimije atweresha amaraso n'amazi ibyo bintu bitatu birigaragaza ko byeza abantu ijambo amazi n'amaraso ariko umwuka wera ni uko ari nka agenti ubikoresha rero mu gusenga kwacu Imana urongeye katwese niyo mpamvu nsaba umuntu wese utukurikiye n'ujye ukurikira ibiganiro dukora bitandukane n'ibi bikorwa mu buryo bw'imyidagaduro twe ntago dukora imyidagaduro dukora ivugabutumwa kandi ntago tuvuga ntago turavugize ba leta ntago turavugize ibimana tuvuga ubutumwa bwiza rero niba ugiye kudukurikira ukwiye kubanza gusenga hanyuma ukingingira Imana kugira ngo ivugane nawe mu kiganiro tugiye gukora Mana mu izina rya Yesu ndagushimiye dufite impamvu ibihumbi zo kugushima Yesaya yaranditse aravuga ngo abantu Imana baremeye kugira ngo bayiheshe icyubahiro iyo tugenzuye ubuzima bwacu bwa buri munsi duhereye kuri Adamu sogokuruza kubw'umubiri Adamu wa mbere ntigeze yumvira Imana yaragomye kandi kugoma kwe kuzana ikibi mu isi nibyo yo yaraza bamukurikiyeho bose ariko ndagushimiye kuko waduhaye Adamu wa kabiri akaza kugira ngo adutandukanye na Adamu wa mbere nta dutandukanya akoresheje umuhoro nta dutandukanya akoresheje ibindi byo byose bitandukanya abantu ahubwo umwemera akamwizera wese ahinduka umwana w'Imana
atari ukubera ko mama we na papa we babyaye bavuga ngo mana turakubyariye uko Yohana aranse ngo ntabwo ibyo ngibyo tubikesha inyama n'amaraso cyangwa kuvuka ku bushake bw'umugabo n'umugore ndagushimiye kuko tubyariye muri Kristo kandi ukongera kuturema bundi bushya uturebeye imirimo myiza muri Kristo yose ngo tuyigenderemo kuko niko Pawulo abwira Abefeso ndagushimiye rero kuko wabonye ko guhumana kwa twahumaniriye muri Adamu kwari buzatuma tutazigera twongera kubona mu maso h'Imana ariko kugura ukundi Imana dukunze iduha Yesu araza apfa ku bwacu warakoze natwe turi bamwe bavutse muri bya bise by'amaraso wagiriye ku musare Golgota niyo mpamvu tukwinginze ngongera utweze kandi utwereze kugira ngo tuguhindukire ibikoresho muri kano kanya yaba twebwe ndetse n'abadukurikiye turasengiye imitima yacu kugira ngo ibimbi bibe nziza utongoremo ibyazamira byose cyangwa ibyazaniga ijambo ryawe ubiba muri twebwe imitima yacu izabe ubutaka bwiza wahengamo kandi turusengiye iki kiganiro kugira ngo Imana yambara amasura yacu n'amajwi yacu uvugane n'abantu bose badukurikiye misabye Imana mu izina rya Yesu amen ni karibu Imana ishimwe dushimiye Imana aka kanya Imana iduhaye aya ni amahirwe ni n'ubuntu bugeretse ku bundi kubona uburyo umuntu yabasha kuvuga Imana ukavuga imirimo y'Imana ni ibintu njya nkunda kuvuga ko ari amahirwe akomeye cyane Imana ibiduhaye umwanya wo kuvuga Imana ishimwe tugiye kuganira ijambo ry'Imana ko ubutumwa mfite ni ubutumwa nahawe n'Imana mbumaranye iminsi itari myinshi cyane ni nk'amezi abiri n'ubu nabwo nakomeje gusenga Imana ndavuga ngo Mana uracyemera ko ubu butumwa ari bwo nganira n'abantu b'uyu munsi numva umwuka w'Imana akomeje kumbwira ko aya magambo cyangwa se ubu butumwa ari bwo nkwiriye gutambutsa kugira ngo abantu babashe kumva ijambo ry'Imana kuko ikintu Imana ishaka muri ino minsi irashaka ko abantu bava mu rungabangabo gusa wenda hari ikintu nabwira abantu badukurikiye bari hirya no hino ahantu hatandukanye mu buryo butandukanye Imana ntihinduka Imana nta na rimwe yigeze ihinduka njya nkunda kubwira urubyiruko rw'iwacu ko ku rusengero iwacu n'ubundi nyobora amasengesho mu rubyiruko ndi umuyobozi ariko uri mu gashami k'amasengesho kenshi y'amasengesho ari kubayo na mpari mba nayayoboye iyo tuganira nkunda kubabwira ngo mumenye neza ko Imana ntihinduka uko yari iri kera n'uyu munsi ni kwiri tugiye gusoma twifashishe ijambo ry'Imana ni igitabo cya mbere cya Samweli ibice bibiri ndasoma mpereye ku murongo wa 29 ngeze ku murongo wa 35 reka dusome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo uravuga ngo umuhanuzi ahanurira Eli igihano kizamubaho dusome none ni iki gituma mutera imigeri ibitambo n'amaturo nategetse kuntambirira mu nzu yanjye ukubaha abahungu bawe kubandutisha mukitungisha ibyiza byo mu bitambo byose by'ubwoko bwanjye bwa Isiraheli ngo muhonjoke nicyo gitumye Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuga iti nukuri nari navuze yuko ab'inzu yawe n'ab'inzu ya so bazajya bagendera imbere yanjye iteka ryose ariko none Uwiteka aravuga ngo ntibikabeho kuko abanyubaha aribo nzubaha ariko abansuzugura bazasuzugurwa umvaye iminsi izaza nzakuvutse amaboko wowe n'urugo rwaso he kugira uwo muri mwe uzagera mu zabukuru kandi mu byiza Imana izaha Abisiraheli byose wowe uzabonera umubabaro mu nzu yanjye nta numwe wo mu nzu yawe uzagera mu zabukuru iteka ryose kandi nihagira umuntu wawe uzasigara ntamukuye ku gicaniro cyanjye azatuma usubiza amaso imutwe akubabaze umutima ab'urubyaro rw'inzu yawe bose bazajya bapfa bakenyutse kandi ikizagera ku bahungu bawe Ofuni na Feniasi kizakubera ikimenyetso bombi bazapfira umunsi umwe
nzahera ko nihagurukirize umutambyi wiringirwa uzakora nk'ibyo umutima wanjye n'ibyo nibwira kandi nzamwubakira inzu ikomeye azagendera mu maso y'uwo nimikishije amavuta iminsi yose Imana itugirire neza Ijambo ry'Imana dusomye n'ubutumwa nahawe n'Imana Imana yampaye ishusho yitorero cyangwa se abantu yaremye muri no minsi uko barimo bitwara inshushanyiriza ko uko muri no minsi abantu bateye abenshi ntabwo ari bose la majority na abantu bari kugendera mu mico igaragaza nk'iy'abahungu ba Eli ibyo bikoze hari ikintu gikomeye Imana yakoze iduha umwana wayo Yesu Kristo apfa ku bwacu ntitwabeha agaciro amena amaraso ye kubera twebwe ubundi nta nubwo akagakiza twari tugakwiriye aya mahirwe dufite nk'abantu ba hano muri Afrika cyangwa se bahandi batari muri Israheli ntabwo aya mahirwe twari tuyagenewe namba ariko Yesu Kristo aje rekane kujya kure kugira ngo tujye kubyo tugomba kuganira nk'uko ubutumwa buvuga Yesu aje twese aravuga ngo mwese muremerewe aduha amahirwe adasubirwaho ubundi twe twateweho nk'umunzenze ni nk'ingurukira mbese twateweho nk'abantu batari bakwiriye tujya mu mwanya tutari dukwiriye ariko ayo mahirwe urebye usanga abantu benshi bayakerensa niyo mpamvu Imana yambwiye ngo genda umbwirira abantu banjye muri no minsi ko uburyo batangiye kwitwaramo ntabwo ariko nabishakaga Imana ubundi yari dutegerejemo umusaruro muzima wo kuyubahisha ariko umusaruro yadushakagamo siwo yatubonyemo impa ubu butumwa wenda tubanje tukavuga kuri aya magambo intego y'aya magambo iravuga ngo iby'Imana bikwiriye kwitonderwa muntu ufite buryo cy'ukora ibintu by'Imana ukanyuza amagambo y'Uwiteka mu kanwa kawe ugatinyuka ukayabwira abantu cyangwa se ugatinyuka ukibeshya ko uri mukorera Imana ukwiriye kwitondera iby'Imana Imana irambwira ngo iyo aba ariyo ntego nzagenda mvuga mbwira abantu ko ibintu byayo bikwiriye kwitonderwa iri jambo ry'Imana dusomye uyu mugabo witwaga Eli Imana yamugiriye icyizere imugira umutambyi umutambyi Iyo wabaguru umutambyi muri biriya bihe nta yindi mirimo wakoraga nta kindi cyakuvunaga wabagahubeshejwe n'umurimo mwiza w'ubutambyi w'icyubahiro wari umurimo w'icyubahiro cyane abyara abana b'abahungu abana be bitwara nabi dusomye buryo cy'abana be bagiye inzu y'Imana bakayangiza bagasambana bagakora ibiteye isoni bagatangira gutera ibitambo by'Uwiteka imigeri abantu bajya baza mu nzu y'Imana bajya bazana ibitambo bugasanga barabifata bakabirya bakababwira ati se mwaretse tukabanza basi tugakuramo ibingibi bitambo bizima Imana ishaka tubanza gukoresha mukatureka tukabanza bati oya mubizane tubirye ni mwanga ubwo turabikora no ku ngufu bagasambanya abagore nk'uko bishakiye mbese bakavuga ati twarafatishije data n'umutambyi natwe hano mu nzu y'Imana turinda isanduku y'Imana ntacyo tubaye ariko ibyo bintu ngo byababaje Uwiteka Uwiteka arababara bigera havuga ngo aba bahungu nzabahana Abantu bakomeje gusakuza babwira Eli bati aba bahungu bawe baratubangamiye hari ikintu cyambabaje cyane Eli ntabwo yigeze agira umwanya wo guhana abana bye iyo ngeze aha mpita mbwira ababyeyi ngo yemwe mwababyeyi mwe mufite abana ntuzagira ikintu na kimwe witwaza imbere y'Imana ngo uvuge ngo umwana yarananiye umwana ntabwo akijijwe rwose umwana wanjye arasambana buse namugirane oya icyo kintu ntabwo uzakivuga imbere y'Imana ngo ubwire Imana ngo ubungiye abana barananiye ngo rwose habaho gucyaha umwana ijambo ry'Imana riravuga ngo menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo azarinda asaza atarayiyo ntabwo nzi neza ko abantu iryo jambo bajye barizirikana hari umuntu ukubwira ngo none se ngo agakiza wagafata ukagacengeza mu mwana wawe niko abantu benshi batubaza ngo none ubwo mwamugira ngo tubigenze gute ariko nurebera ku isomo ry'ibi bintu Imana yakoreye Eli n'inzu ye imuhoye abana be Eli nta kindi cyaha yazize aba bana be buryo bitwaye Imana yamuhoye ko Eli atigeze abacyaha ngo abashyire ku murongo ababwire ngo mwabanamwe iby'Imana barabyitondera inzu y'Imana barayitondera niba umuntu azanye igitambo ntabwo mukwiriye gukora ibi ntabwo mukwiriye gusambanira mu nzu y'Imana ibyo bintu nk'umuntu
mukuru w'umutambyi ntabwo yabishyizemo imbaraga ngo nabona banamunaniye ashireho nibihano nk'umuntu w'umubyeyi kuko hari igitsura Imana iha umuntu w'umubyeyi y'Imana ikugize umubyeyi ubuyihagarariye uburi kurera ariko ukayihagararira igitsura ushyiraho umwana wawe Imana iragushyigikira uburyo abana bawe bazana imbere y'Imana uburyo batoza Imana uburyo bigisha Imana nibyo bibahesha kugira ngo nabo bazavemo abantu bazima ariko eriwe ngo yaragera babwira ngo mwabana mwe ngo ibi bintu ntago ari byiza ngo mujye mureka abantu baje mu nzu y'Imana ngo nimugatume ngo abantu baza mu nzu y'Imana ngo batahe nabi nyine yabivuze mu mvugo yoroheje anababwira nta gitsure mbese arangije aranigendera abahungu bakomeza akazi kabo ngo uwiteka kubera ko yari yararakariye aba bahungu yigeze atuma aba bahungu bumva icyo ibyo bintu papa wabavuze ahubwo ngo uwiteka yari yabarwaye inzigo aravuga ngo nzabahana nkurikije ibintu ndimo mbona bakora ariko iyo papa abaza kumenya neza ko ibintu bari gukora ari bibi akabacyaha akabasengera agakoresha imbaraga z'ababyeyi cyangwa se ububasha Imana yahaye ababyeyi mu kurera aba bana bashoboraga guhinduka ariko papa wabo nta kintu yigeze abikora we yavuga ati ubwo nge ndi umutambyi Imana ikabinyemera nta kibazo mbwira wowe udukurikiye ndi umubyeyi uri umumama aravuga ngo nge mva kuba nkijijwe ngo kuba aba bakobwa banjye basambana ngo ntacyo bitwaye biragitwaye cyane kuko ejo bundi umukobwa wawe nagera ngatwarinda akarwara sida azagaruka imbere yawe ukiri mwisi uzahura n'ibibazo bikomeye ariko no ku munsi w'urubanza nimugera nugera mu ijuru uzagira kubazwa ngo mu bana bawe uyu mwana wawe nyirakanaka ko byagenze gutya bikagenda bitya nkawe nk'umubyeyi wakoze iki inshingano zawe wakoze nizihe ibyo nabyo ku munsi urubanza bizaza kandi mbibutsa ku bwami bw'Imana buri bugufi buratwegereye cyane nubwo abantu barimo bibeshya bavuga ngo hoya ngo ni iterambere ngo biragaragara ngo Imana irabizi nayo ku iterambere ryaje oya ntabwo nge numva ko icyo ngicyo ari igisubizo tware dukwiriye gusubiza Imana muri ino minsi ahubwo byari bikwiriye ko duhinduka rwose tugize imitima mishya muri iyo minsi uwiteka yabarakariye twihuse dukomeje hari ibikarame uretse kwimuka kuri icyo kintu nanjye mvuga akantu kuko kandemereye mu mutima uko kavuga umuntu w'umuhanga yakabaye yumvisha ibyo uvuze ariko reka nongereho nibi kugira ngo wenda hari bifasha umuntu kumva neza muri ino si turimo dufite abana bakora ibyaha ababyeyi bakabitwikira ku manasi cyane pe njyewe mu buzima bwanjye na simbizi mujye mwihangana sinkunda kwita umuntu ipusi niba Imana yeretse ipusi mvuga ipusi ntago mvuga umuntu kandi niba mbonye umuntu ntago mvuga ipusi nagiye mbona abana b'abakozi b'Imana bakora ibyaha byinshi cyane hanyuma abakozi b'Imana akaba bumva nyine ibyo ntacyo bitwaye ngo agakiza niki ariko kuri iyi nkuru ya Eli hari ikintu abantu kwikwibukiraho gikomeye ndasoma 30 yonyine muri bibiliya kugira ngo bumve uburemere bw'icyaha Eli yakoze yego uku guhugura abana yarabikoze ndetse ku buryo uyu munsi Eli ashobora no kuza bibaye nk'igishoboka akatuzana nka video bahugura ushobora gusangana n'amahuguye cyangwa akanafata umunyafa akabakubita ariko si kimana musabaga nicyo kintu giteye ubwoba kibiri mu kintu giteye ubwoba pe iyo usomye mu gitabo cyo kuva na ku gutegeka kwa kabiri ndetse no mu byumwe hariko no mu gitabo cy'abarewe reka bariho nsoma kugira ngo ne guhuza byinshi ko mu gutegeka kwa kabiri niho hazamo zino nkuru cyane mu gice cya 22 niho bazana ibi bintu byanye na no gufatwa ku ngufu no gusambana abantu ibyo bintu iyo nkuru bakunda kumva nyivugaho ariko ngireka rimwe nsome iyo mubarewe mu gice cya 22 umurongo wa 10 haravuga ngo umuntu nasambana n'umugore wundi usambanye na mukamugenzi we umusambanye n'umusambanye kazi ntibakabure kwicwa urumva cyacyo busambanye gifite gihano gifite n'icyo kwicwa yego niko bibiliya mvuga ngo pamfiri wasambanye urumva wena nacinye mu mugabo mugenzi wanjye njyewe pamfiri ni umugore twasambanye tugomba kwicwa mwicwe hanyuma umuntu nasambana ubwo ngeze ku murongo wa 12 ndasimbutse umuntu nasambana n'umukazana we bombi ntibakabure kwicwa bivuze ngo ubundi nta muntu n'umwe wemererwa gusambana nawe no mu gutegeka kwa kabiri cyangwa se ivugura amategeko gukoresha bibiliya ntagatifu mu gice cya 22 ku murongo wa 22 aravuga ngo umugabo nafatwa asambana n'umugore ufite umugabo bombi babice yaje mbaragarutse
aha rero niho muzumva naho bavuga ngo umuko ni umusore narongura umukobwa akamugeza mu rwaga sanga sisuge azafata ibimenyetso amujyane ku irembo ry'umurwa umuntu unkurikiye na fate pause asome igice cya 22 cyo gutegeka kwa kabiri araza gusanga kurongura umukobwa utari isuge watakaje ubusuge cyari cyakicirwa kwa ngo niba narongoye mu Rwanda kenshi turi kwa gatandatu akugeza mu rugo kwa gatatu nagera mu buriri ngasanga nturi isuge mu gitondo ngo wafataga ibimenyetso byose ugahamagara abantu mututije kwa data bukwe tubabwire ntabwo ari isuge bagahita bahamagara abantu bagapima bagasanga umukobwa kuko abaye atari isuge bahitaga bamwica ko ngo ubwo yasambanye kiri kwasi nicyo bamwiciraga hanyuma iyo basangaga umubeshyera umubeshyera bagucaga ikiru ukurikije ibyo amateka agaragaza ntabwo exactly nibuka neza ko umuntu uvuga ko ntabwo ndi buje kusoma ariko ikiru bagucaga cyabaga gikubye gatatu inkwano mu buzima bwabo busanzwe ari no wasobanura ibyo gufata ku ngufu niki rero abana ba ere icyaha bakoze ere yagomba kubatanga bakabica ntago ere yagomba kubahugura ntago ere yagomba kubacyaha ntago ere yagomba kubakorera ikindi cyari cyo cyose nuko batanga bakabica kuko ni imana yo yari yarakaye bagomba gupfa imana yavuze ngo okay naguhaye umurimo wo kubanyicira kuko nabanze banjye buriye none ntubikoze kukurengeye karabawe njyewe nzabiyicira nibi bintu rero mu murimo w'imana abantu barabikora cyane ugasanga pasteur fasha umwana we asambana arabihinjaritse nzaba pasteur benshi hano kandi amurekeye mu murimo nzaba pasteur benshi hano iwacu muri ADPR bagiye abana babo bagiye batera amada cyangwa bagaterwa amada bagahita bafanya ubukwe bwihuse ugahita usanga umwana abyara amezi atanu cyangwa ukagira ngo ni ihene kibaza ko umuntu abyara amezi icyenda pantira abyara amezi atanu ni ihene ariko kuko ari umwana wa regionale kuko ari umwana w'umushumba kuko ari umwana w'iki bakabihwanya ni nayo mpamvu ari igihe abantu batekereza mu bantu bagira agahinda ADPR mbamo ariko mu bantu batekerezwa ko banga ADPR nanone abantu benshi batekereza ko ndi uwa mbere ariko nta kindi nuko hari ibintu byinshi twakuze tubona cyane cyane abantu bakuriye mu byumba by'amasengesho imana tubiraga ibintu byinshi abantu bari hanze cyangwa bari mu itorero ko bataba mu masengesho ntibabibone kuko ukibaza nk'uyu munsi hari ibyo ntavuga kuko yakore uri kuri kamera kugira ngo ntagushyira mu byago kandi urimo diyakoni ubye mwihangana kugira ngo ntagushyira mu byago ariko uzi kuba uzi pamfire reka dutegeze pamfire ari nka regionale ugasanga afite abagore babiri cyangwa batatu wowe ubizi ugasengana n'umuntu wabyaranye nawe yateye inda ariko anamurihira nyine ajya ajijisha nka madamu nkajya mbwira nka madamu nisheri ndi butahe ntinze cyangwa tugize akazi kumbi ndi burare ku mugore wanjye wa kabiri kandi afite ahari burare ndi burare ku mugore wanjye wa kabiri ejo nkaza ku ifunguro ryera nkabaye ifunguro ibyo tubivuze abantu baravuga ngo ariko ni nawo mwuka mubi muboni wateye watumye imana isa nk'iyambitse ubusitorero abana bose mu nyigato wa kumurinzi umutumwa imana yamaye muri 2019 ishyira 20 nabajije yesu kubera ikintu nabonye yesu aramwiye ngo agiye gusandaguza ibintu byose muri iryo yerekwa nabonye asenyagura amaofisi akubita abantu bari mu maofisi ibintu mbise fata nk'uwaza mu nzu akaza nkatingatinga hano ino nzu yose akayisenyagura ibintu byose akawujyaga none ari nk'igitingatinga kibi n'agahirigiriye bazana yesu nti aba bantu uri kujugunya gusa ari abapasiteri n'abapotere n'abaki n'abaki urabona itorero ryawe bidasebye mu rwanda abantu babyibuka neza hari hagezweho ikintu cy'abameya begura bakandika amabaro bavuga ngo ku mpamvu zanjye bwite ngo ndeguye nahise mbwira yesu nti wamba bariya aba bantu akababwira akabwira tubara ko twegura kugira ngo izina ryawe ridatukwa itorero ritagira uko gitutse gisubizo yambwiye ariyo ngo azasebe umuntu ntabwo itorero ryanjye ryisebe cyane ariko rero ibyo mbivuga iyo ntuziragaruka ndabizi neza ko itorero rya kirisito ntizigere isoni ntabwo rishobora no gusebe adeperi yaseba angirikani yaseba katolika yaseba kubera amabi y'abayirimo ariko itorero rya kirisito rizahora ryera ntabwo rifata ikizinga ibi nitubivuga rero mutambwe udukurikiye ngewe hari umupasiteri umwe nzi sindi bumuvuge yari umushumba w'akarere urabizi bakibaho yatumiye umuntu agiye kubwiriza muri cya gihe cya gisozi bashaka amafaranga yo kubaka gisozi uzi ko hari hagezwe abasatuzi kandi barasatuza muntu yitekereza ko ari abantu bavuga basakuza ntabwo ari byo umuvuga w'ubutumwa wazaga yabwiriza oya mukamubwira muri bugabane ukavuga ati pamfiri ugiye kubwiriza nibatura miliyoni turasatura
nicyo gusatura byakomotseho ariko abantu benshi bazi ko abasatuzi ari bo nabwiriza basakuza abantu benshi bazi ko ari wa muntu uvuga cyane avuga ibintu by'ibitangaza abasatuzi ni dilo yabaga yabaye hagati y'uwamutumiye n'uwatumiwe nanjye ntago ibyo nari mbi nuko rero byari bimeze ahamagara umusatuzi kandi koko umusatuzi iyo yageraga mu rusengero mwaritangaga pe hari abantu nyine satani yahaye impano imeze gutyo nkuko ari abantu satani y'impano y'igisambaniro cyane ukaje ubona abantu gabo bose baragukunda abagore bose baragukunda kandi batagukundira umwuka wa rwagukundira igitsina yego ni satani waguhaye igisambaniro ukabyita kukunzwe nako gukunzwa kugura ciriritse uwo muntu rero amufata ari gusambana kwa gatandatu kandi ku cyumweru ari ubwiriza ari bubwiriza shababihwanyiriza muri hotel ariko amufatiye barabihwanya ku cyumweru akomeza aramwe ati komeza gahunda none ikiro nicyo imana yambwiyeho cy'abantu batera ibitambo by'Uwiteka imigeri ntabwo nari nakakagezeho imana imbwira ikigero cyo gutera ibitambo by'Uwiteka imigeri imana yambwiye ni bene ibyo abantu bakora kuko imana yampaye n'urugero rw'abantu batunzwe no kuzenguruka ejo yabwirije aha ejo bundi yabwirije ariko imbutozi ntazi hari ntananye kandi mu bintu Yesu Kristo yavuze yavuze ngo abana banje kizaba babwira muzabamenyera ku mbuto zabo wa murebuka urabizi neza kare umusambaye hari nuba yicaye mu gihe ari mu materano akaba yandika nka message ari mahanda randevu nuwo bajya kuryama nabashoje iterano rishoje anariyoboye aryicaye imbere akora ibyo ngibye imana irambira ngo ibyo bintu bari gukora rero barimo bafata ibintu by'imana babitera imigere babiduruvanganya babyica nabe imana irambira ngo abantu babaye nkabo bahungu ba L ntibatinye gusambanira mu nzu y'Imana ntibatinye gukorera ibyaha imbere y'Imana umuntu ntatinda nk'uko bimbwiye umuntu kuba yaraye muri ibyo bugacya gahagarara agafata mikoro akagimira akavuga ngo ubwami bw'Imana buraje akavuga ibintu bitamuri mu mutima hari izina ry'umuntu arimvuze njyewe nari nyoba y'amasengesho kandi ari live ari gutambuka cyo gena inkiri kuri zabure kandi bivuge gutya kuko ni ikintu cyankomerekeje ku rwego rukomeye nyobo y'amasengesho bigeze nko mu masasa bazaninjoro ni umugabo umwe arazwi cyane hano mu Rwanda sindi bumuvuge yaturutse muri mu nguni abantu bibuka amasengesho twakoze icyo gihe niba ashaka kujya kuyareba kuri zaburi ariho ndabizi uwo muntu umuvuze wajya kureba amasengesho amumenye yaturutse mu nguni hakurya avuga mu ndimi n'umuntu nyine ni umuntu ubusanzwe ameze ngiye iyo mubona mara n'umurwaye afite akabazo ko mu mutwe ariko abarokore babona nk'umunyamwuka kuko ni wa muntu wuzura ngo umwuka nyine bibaraga ukabona kurya guterura kurya ajya nambwe ajya nahamagara abantu ngo nibamuzane abapfuye abazuri hanyuma beti yaturutse mu hiryiyo araza ba mu cyicaro biramunanira ansanga kurimbi anyaka mikoro nari mfite byiki cyo genda byibuka beti yari yasinze bimwe byo gupfa ku buryo guhagarara nawe byananiye ku ruhimbi ntagabana kakana kwe urumva amahamara nyaka nke hafi y'itatu nta muntu aruza kakana ukara nkomerekeje naribajije yari yasinze bya bindi guhagarara nawe wumva nawe uri businde yahindutse n'umuhanuzi kandi ubwo yaje ari mu ndimi ari guhanura beti utagira ngo niba mujyango ndababeshya ni mujye kuri zaburi aya masengesho aracyariho n'uyu munsi mujye muri live ya nyuma nakoze inkiba kuri zaburi nuko byangendekeye mpita mbwira umuntu twaduhagararanye ku ruhimbi ndabwira nti uyu muntu mu munsi ohorere aramya ngo nimusohora abatera akavuye mu hemiko aravuge kubera na mudu nari ndimo niki ariko uwo muntu sinigeze mbone yihana yakomeje abwiriza muri wa mwuka nyamara abantu batamubonye abatari bamwegere batumvisha ibyo ibanze ariko yari yasinze bya bindi umubwira ngo natuze akanga ukagira ngo ari mu mwuka kumbi ni inzoga zabiteye urumva nyine ni ibintu babi nabuze icyo kwa nk'iyaba ari nko kuri kamera nka gutya nari kumuhirika ariko hari live mpagaze imbere y'amakamera ari giterane none twa twuzuye urusengero ntago byari gukunda muri kintu nkora ndifata abantu hanze bamuze nk'umuvugo utumukomeye yewe n'ubu numwe mu bantu bakoresha ibiganiro bakabana views n'uyu munsi hari ijambo ry'Imana rivuga ngo ibyo byose urabikora nka kwihorera ukagira ngo wowe ukibwira ko mpanye nawe ariko hari umunsi nzabishyira imbere yawe uko bingana byose uwo munsi rero urahari gusa iyo tuvuga ibintu nk'ibi habaho imbuto zimwe zibyumva ari abantu bamwe babitora bakanahinduka ariko hariho n'ibicamuke hariho n'abadahinduka
nicyo kinirewe kintera ubwoba nk'ubu umuntu ashaka kumva iyo nkuru nyumva akaba atari kubwo ntutubeshye nje nyamara ntabwo navuga kubeshye kuko bibaho cyane ariko ubusabye abakozi b'Imana kuko uwo muntu urumva Betty asanze twari mu bihe byiza by'amasengesho pe handi nyina abantu babageze mu gihe nawe yinjiramo gutyo ntitwamutumiye ntitwagize gute ariko kubera ko icyambere aho nakare live ni imbere ya kamera hari publique nini na warazwe cyane arashaka kugira ngo yagaragaza ko yaje ariko noneho yaravuye mu kabare ni ibintu bibabaje cyane harabaririmbye bamwe baririmbye bose be tujya ngo se umukristo wacu muri ADPR imagine urumva nyine ibihe nako si umukristo rekane abakristo baba bari hejuru ubundi ibihe tugezemo nibwo butumwa rero Imana yampaye muri no minsi hari ahantu hatandukanye hamwe ngiye maze iminsi ngenda mutamutsa no kuvuga ati Imana itubabarire ntago twari tubiza ababyeyi bamwe bakambaza batise tubwire nkubwo abana baratunaniye twabigenza gute ariko tubonye ko hari na side umubyeyi atajya gira icyakora ku mwana ariko nkurikije nk'iryo jambo ry'Imana dusomye niba uri umubyeyi ukabona ku mwana wafite imyitwarire mibi aba mu murimo w'Imana birakwiye kumudekarara ukavuga ngo uyu mwana wanjye ni mu mushyira inyuma yitorera akora ibyo abapagani bakora akore nyine ibyo ngibyo ye kukomeza kuri batenzu y'Imana kuko niki Imana yashakaga ko yera dekarara nkuko warubivuze ariko yera yaravuze ati pu kuba nkomeje gukora umurimo w'Imana naba Imana izarebera mu gukiranuka kwanjye amasezerano yansezeranije ntabwo azavaho ariko najya kumbwira ngo mu bintu Imana yavuganye nawe bizasohozwa ubundi ibintu Imana ikubwira cyangwa se ibintu Imana yavuganye natwe isezerano ry'ubugingo kugira ngo umuntu azarishyikire impa nuko uzaba witondeye ibyo Imana yakubujije cyo kigisho nacyo ndagifite nagitambukije ku Barago Family TV kivuga ngo ibyo Imana yagusezeranije bizasozwa nuko witondeye iki Imana yakubujije buriya rero isezerano rikuru mpa gaciro rikomeye n'ubugingo ubu bugingo Imana yadusezeranije kugira ngo tuzabufate tuzabubone nuko tuzitondera amategeko n'amabwiriza by'Imana ibyo Imana itubuza gukora kuko ibyaha biragaragara birazwe kuko ijambo ry'Imana mu gutegeka kwa kabiri ndakeka ibice 28 niho yugeze ku murongo wa 15 gusubira inyuma navuga ngo nutitondera amategeko yanjye yose harimo imivumo hariho imivumo iteye ubwoba hahandi harimo n'ijambo rivuga ngo uzarwara indwara harimo indwara nyinshi hahandi hari n'ijambo ry'Imana rivuga ngo uzashaka umukobwa ashyingirwa undi uzajya utereta harongora undi uzajya uhinga abandi basarure harimo imivumo ikomeye cyane utumvira Uwiteka Imana dore ikintu cyanteye ubwoba kiriho muri iyi minsi rero Betty nuko neza neza nsigaye mbona umwuka wa Adam umwe neza Adam original wa mwuka wari umurimo ni wo wuzuye mu bantu batoyize kubera iki Adamu yaracumuye bimuzanira kwambara ubusa aho kugira ngo ajye gushaka Imana ahita adoda ubucocero uyu munsi Imana irahana abantu bagahita barwana no gushaka igisubizo cy'inzira bishakiye ibi tubona mu isi nzahora mbivuga abanyarwanda mu gihe cyose mukomeje kugomera Imana kuri ritime muriho nibitaraza bizaza cyane kandi iyo tubivuga buharamana bahita bavuga ati ariko libi kwita gufata libi ifite akazi kayo sindi umunyabyaha si ndi gusebya igihugu hago ndimo ndaburira abaturage yaba gahubwo umuntu yumva yakambwire na libu nibi nagikagiye bibwira abantu kuko plisi mukora ibyaha niko mugarura umuvumo ku gihugu uko ubona abantu bari kuba batinganya umuntu akadekara ko ari umutinganyi bikatukabyihorera njye bwa mbere mpura n'umutinganyi gutya maso ku maso twahuriye muri sengero rwa ADPR mu cyumba cy'amasengesho muri amasengesho y'abanyamwuka amwe abategura icyumba kizabejo bamwe barara babinginze babingengira icyo cyumba abantu batinganira inyuma yanjye waruni nkomanzu ndi ati Imana imbabarire turabikoze hehe twa turyamye ku ruhimbi ku ruhimbi Betty muri 2012 ni imisi ya nyuma dusoma ibyo rero abantu babifata akabivana nk'ibintu byoroshye oya ntago byoroshye pe ariko uko uyu munsi Imana irabwira abantu mugaruke njya nkunda kubaza abanyarwanda nti iki kintu njye mugitondera habayeho ibiza byagiye bitera muri Afurika y'Iburasirazuba bigakatira u Rwanda bikagenda twagize ngo ibicurane by'ibiguruka byagera mu Rwanda tugira za nzige zirakata ntizaza twagiye tugire izindi ndwara zajyaga muri Congo zikajya Uganda ariko zigakikira u Rwanda ntabwo zahageraga kugeza ubwo umuhanuzi umwe w'umugore umwe muri bya bisasu dufite hano byumva abantu bita ngo niba ari bombe niba ari bisasu birahawe nta bagore uzi bajya barya samu bavuga ngo nibiki niba atari biburende ni ibintu bituri kukuntu
ni ibintu biri aho ngaho ngo biturika bya bya gisirikare numwe muri aba bagore kwari turi ahantu materaniro aravuga ngo Imana iramubwiye ngo COVID ntizagera mu Rwanda Imana itimbira ngo arambeshye kandi urumva ngene nagiye ndi umukameramani no ibaze aba kameramani bundi bafatwa nk'abantu badakizwa mwizwi hano hanze bazi ko turaba turi abapagane bari aho ngaho no ibaze umuntu avuze ngo COVID niza mu Rwanda ngiye Imana yamenye ngo arambeshye sindi mvuguruza kandi niyo muvuga niyo batumiye ariko ntekereza ko wenda yaragendeye kuri ibyo bintu by'uko ibindi byorezo byagiye biza bigakikira u Rwanda ariko nimwitegereze abanyarwanda ni iki gituma Imana iri kwemera ko ibyorezo nuno bitugeraho kiri kubitera ni ibyaha byinshi abantu bakiyumvira Imana ntabwo babibona gutya urebye ritime abantu turiho muri ino minsi kandi biri ku isi hose ubundi mu Rwanda hari ukuntu abantu bari bafite umuco hari uburyo ubwirinzi abantu bagiraga ariko ubu nabwo bwavuyeho iyo urebye uri gusanga ritime ibintu biriho aho bigeze ni ibintu biteye ubwoba cyane ni bya bintu rero bamukubara igice cya 22 barama agiye kuvuma Abisirayeli ngo biranga agira inama Baraki aramubwira ngo aba bantu bo ntibyakunda we ntacyo wabakoraho kuko muri bo nabonyemo intare y'ingore irimo ikintu rero wakora bateranye n'ira ntare y'ingore izabiyicire eh aramubwira ngo utumire abasore babura ntibazi ibintu by'abakobwa bambaye ubusa nabyo bahazi nanone babana Imana tegeka kwambara baka bambaye ibintu by'epfiriya nta musore ujye ubona ubwambare bw'umukobwa ibyo ni igihano yahanwa gikomeye abakobwa baho baririnda niki none ufata bari abasore batazi biriya bintu ubatumire mu birori by'iwanyu mukora amapati iz anniversary brother shower baby shower bese mukora ibintu byose bibaho by'ibirori bari abahungu bazaza ubatega abakobwa bambaye ubusa bazasambana iri amani zabica uiza gukora umurimo hari n'ikindi kintu bahakoreye no kurya inyama za ibiryo byaho batazenze inyama za ibi mpora mbivuga sinzarekera kubivuga ku muntu bibabaza wese ibi nuko bikose niba papfira nanakora ibyaha kuri no kamera nkora ibyaha by'imyizerere ntabwo nkuri ibyaha biri crime nkora amasini n'ibindi kuki umukristo batumira ku iraidi ubu tuba dufite abarokore bazi igihe iraidi zabera bakajya kurya ipirawo ntabwo biriya bintu ari byiza mugiye kurya ipirawo mwibuke ko tudasenga imana imwe nibo basha kujya kurya ipirawo nuko uzajya no kwarutanga rw'amaboko n'ahandi hose baterekera abazimu baguhe wirire kuko byose ni kimwe kuko ubangikanyije imana biriya biryo byatuwe izindi imana nkuko natwe ibyacu tubanze tukabitura imana niyo mpamvu tubisengera ufashe ibiryo ngo kwiraho idingura muceri ngo he ngo pamfire ngo ntago ziriya irapirawo ntabwo abantu bazi ko biriya bintu bibahumanya kandi ntabwo ari uburozi bwo mu mubiri nubwo muri roho ni mu buryo bw'umwuka umuntu apfa mu mwuka ubundi hari ukuntu umuntu apfa mu buryo bw'umwuka bamubona bakabona kurya ipirawu y'abayisilamu kwirayidi uzongera kuzura umwuka ntabwo byakunda icyo kuri ikintu satani ahita akora yakuvunjira niko bigenda ubundi buriya niyo umuntu yajya mu byaha byinshi agasayisha impano ntaho zihurira n'agakiza rwose satani arakuvunjira agahita gukubita imana zo kwerekwa ariko zivuye kwa satani akagukubita guhanura ariko ibivuye ku mana byo ntabwo byongera niyo mpamvu tuzashaka kwera kw'imana mu buzima bwawe tukakubura niko muri ino minsi ugasanga pampiri n'umuhanuzi ariko aranatukana ukibaza aka kantu kavuga ati beti uwiteka guhaye umugisha aragize gute nako kavuyemo kakwambika ubusa karakwandagaza ntabwo bishoboka isoko imwe ntiyavamo kampanurira n'ibintu bigasohora pe ariko mukanya ugatangira kugenda ukora abakobwa ku bibuno ku mabere mbese ni ibintu bari cyangwa abantu iki kintu umuntu udukurikiye udasoma bibiliya singe utanga ijuru ariko nkurikije aho turi kujya ndaguha amahirwe make cyane ko wakwinjira mu ijuru ngo bikunde niba udasoma ijambo ry'Imana kandi ngo uryumve apana kurisoma gusa kujya mu ijuru kwawe ndabiha amahirwe make cyane kuko bisa nk'ibidashoboka icyo kintu uri kuvuga nanjye maze iminsi nkivuga n'ubuntu umvaga ndi bukibwira abantu byari bikwiye ko umuntu wese agira umwete wo gusoma bibiliya cyane ko ubu niyo wajya mu rusengero umwanya wo kuba wabona ijambo rizi rifatika rikugirira umumaro nta mwanya ugihari nta mwanya ugihari ushobora kujya mu rusengero ugataha unabaza itariye basomye he ntanaho wumvishe mbira bintu bigaragaza imbaraga za satani kuko satani aranyemera nkasoma ijambo ry'imana rege gatangira muri komedi nkahita mbatera utuntu tw'udustori mukishima bikarangira udafashe ijambo ry'imana aho gufasha imfashanyigisho nabahayemo ku buryo ubu byoroheye abantu kumubaza ngo ni iki cyagufashe mu rusengero akakubwira ati reka mbwize ukuri buriya kiriya gikweto pamfiri atubwiraga ajyaga yambara cyanyibukije ibintu byinshi igikweto
igikweto pamfiri ngo yambaraga cikanwa amazi niyo nyigisha uvanye mu rusengero amasaho yicaye urumva gusa nagiriwe umugisha wenda ngiye nagiriwe umugisha wo kwinjira mu rusengero ndo umwana muto nyifite imyaka 5 imbere mu bihe bya mbere hari uburyo twajyaga mu minsi yashize nibwo nabajije umuntu umwe ariko ko hari amagambo y'Imana kera bajyaga badusomera ntari numva ubu ngubu basoma no mu rusengero habaye iki nabajije uwo muntu mukuru ambwira ati reka reka ibihe byarahindutse tayo ngayo uzajya uyisomera ntabwo ushobora kuzayumva kuko abantu basa n'abafashe ibintu by'Imana babihindura ukundi ariko ntago byari bikwiriye kuko Imana ya kera yabanaga na Aburahamu n'uyu munsi nikwiri ntanubwo yagize indi kwa nakantu na gato cyane gusa niba abantu bavuga bati se niba kera Imana yarahanaga abantu nkuko waruvuze ngo usambanye ahita apfa direct ubu none ntabwo yapfa direct bitewe nuko Yesu ubwo yazaga ku musaraba hari amahirwe yandi mashyashya twahawe ntabwo ibyaha tukibihanirwa direct ako kanya ariko byose Imana niyo mpamvuze ngo byose muzajya mubikora mbihorere ariko umunsi uzabumwe kandi ubwami bw'Imana bwo buratwegereye kuruta uko ibintu kiganiro ndi gutegura nuko ntabona umwanya kugikora kivuga kwica kw'Imana ese koko Imana irica kuko hari inyigisho ziriho za gishitani zibwira abantu ko Imana itica kugeza ino saha kubabwira ngo Imana izahana abanyabyaha aho bari hose yaba bari mu Rwanda bari mu Burundi bari hirya no hino ku isi Imana izabahana mu buryo bumwe n'ubundi zabica bagatafa iyo Imana y'umwicanyi muvuga bakatwumvisha ukuntu ibyo bintu tuvuga ari iterabwoba ritari ry'Imana nyamara ubwayo y'ubwayo Imana dukorera ari nayo nyiri na Bibiliya yivugira ko yica kandi yagaragaje kwica inshuro nyinshi kavuga ngo ababonda bishe abanda bishe none se ninde wishe ababana ba Eli icyo ni kibazo cyo kwibaza ninde wishe uri nako uzi ninde wishe bakane wenda bakane bureka twifate ko yabwiye ngo bamutera amabuye wenda Imana akoresha abantu bamutera amabuye ariko hari abantu Imana yishe nta intervention y'indi muntu akane Imana imwica nta muntu wajemo bakora na biramu na datani nta muntu wajemo aba bana ba Aroni mu mukuru babarewe 10 nta intervention y'umuntu wajemo iyo dusomye igitabo cya Yesuwa igihe Marika yazaga kubera abisiraheli umugabo ibyo byamanutse mu ijuru kajya bitimbagura abantu kugira ngo Imana yohereje koko kwayo kugira ngo kwice baraba uyu munsi abantu bakubwira ngo Imana ntiyica ngo Imana tuvuga ngo y'ingome ngo y'umwicanyi ngo muri Kristo Yesu ikintu rero abantu gikomeye batabasha kumva iyi Imana ivuze urupfu abantu bumva iki kuko urupfu rugira usobanura bubiri mu maso y'Imana ruvuga gutandukana kw'Imana n'ubugingo bwacu cyangwa se gutandukana k'ubugingo bwacu n'imibiri rero Imana yabwiye Adamu ngo gupfa kuzapfa nyamara nyuma y'uwo munsi Imana imuvuze gutyo yamaze imyaka 950 kuri kandidati tubariraho wahita ubona ko Imana yari yabeshya atapfuye ariko uredi uburyo ubugingo bwe n'Imana byari byamaze gutandukana iyo mutandukanye deja rurani narwo rupfu rubi cyane Imana yita urupfu uyu munsi rero abantu barasambana bakaguma mu murimo bakagira ngo nta kibazo cyabaye iyo kintu kintero rwoba kibamo muri ibi biro ntago abantu bacyumva kinatuma mvuga ibintu byinshi gutyo nuko satani kinashaka niba abonye Imana ngiranye ikibazo n'Imana ku buryo Imana imvaho kuko niyo mpamvu bibi bangu mugateza umwuka w'Imana agahinda kuko umuteje agahinda aragenda satani ahita aza directe agahita yagitinga nka mareka w'umucyo ku buryo pamfiri nkomeza muri ya mavuta uko mwari munzi mbwiriza mukabo ndacyakomeje kubwiriza ariko narahinduriwe umwuka wera yaragiye satani usigo nkoreramo ari niyo mpamvu noneho muzatangira kuva ese pamfiri tuzi ahanura bigasohora akora ibitangaza ni gute atera abakobwenda ni gute yiba amafaranga y'abantu ni gute batubwiye ko noneho anakoresha imbaraga zikuzima ariko ni gute icyo gihe umuntu aba yaramaze gutandukana n'Imana abantu ntabwo babasha kubyumva iyo abantu badukunderaga akabyumva kandi umuntu wese ibintu akabyishyiraho reka ntabwo turi kubwira pasiteri turi kubwira n'abahanuzi turimo turabwira umuntu wewe wese umuntu wari we wese kuko igitambo aba bahungu ba Eli bateraga umugeri byari byo kurya by'Imana icyo kintu gikomeye ikintu rero Imana yabinshushanyirije nabyo muri no misi yanyeretse buryo ki abantu barimo bihindura ukundi abantu bari kwifuza gusa n'abanyamahanga Pawulo yandikira Abaroma mu bice 12 yababwiye ngo nuko bene data ndabinginga ariho handi yababwiraga ngo ntimwishushanye n'abikigereka bakonga ko bari ko mvuga ntimwishushanye n'abikigihe
ahubwo muhinduke rwose. Kuko yabanje kwabwira ngo nimutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima ariko bibe byera bishimwa n'Imana. Nguko niko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Arababwira ngo ikindi ntimwishushanye n'abiki gihe. Ariko no kuvuga ngo wenda umukobwa w'iki gihe cyangwa umusore w'iki gihe ntabwo akireba reference ku muntu w'Imana. Ahubwo usanga ajya kurebera mu banyamahanga bo hanze akavuga ati nkwiriye kwambara nkuriya mukobwa kanaka yasacinze kuri internet yabonye imyambarire. Ama nkurikije ibyo mbona mu makorari muri clipe za video basigaye bakudukorera usango uritureba nk'umudirigante indirimbo uri ko yantona ukabona umuntu imyenda yambaye ni nk'iya Shadibu ni nk'iya Barihana nabo yarebeyeho ntabwo yigeze ajya gutekereza ngo ariko ubundi ko ndi umutambyi wo gutambira Imana ishimwe nkiriye kwitwara gute nambaye nkande rwose nambaye nkande urebe ukuntu yateze igitambaro gasanga ntabwo yakoze ya misatsi nk'iyari hana ariko igitambara kizi cyayikoze okay icyo rero nikimara ambwiye ngo uko niko abantu barimo batera imigeri bitambo byanjye ntabwo babiteye imigeri buryo fiziko ma bimwe bigaragara ariko ibikorwa abantu barimo bakorera mu maso y'Imana nicyo cyatumye ari Imana ivuga ngo yo ubwayo igiye kwimanukira bura rero ari gihe abantu bumva umuntu avuze ngo Imana igiye guhana ariko se Imana izahanite nyine abantu ntibabyumva abantu bumva ko ibyo bintu ari ibintu bitazanaba mbese bumva ko ari n'ibintu abantu babahimba mu mitwe yabo ariko ntago ari ibintu nta niterabwo bari bari hari cyane ko ubu ntago umuntu akeneye kunamubwira ibyaha bye nta nubwo umuntu anakeneye ko mwahurira mu rusengero utumwe ngo pafe Imana irambwiye ngo uri umusambanyi oya ntashaka ko ibyo bintu bimubwira niba ubimubwiye uri gukora ishyano umuntu arashaka ngo wenda nza nkambwira ni Imana ivuganye nako ikongeye indi modoka aho ho biremewe iguhaye visa ugiye mu mahanga ariko se irahaviza umuntu umeze umuntu watandukanye n'Imana warangije gupfa kera ibyo Imana yambwiye ngo ibyo bintu abantu barimo bakorera mu maso yayo kandi abantu barebera abantu batuje bakavuga ngo reka tubyihorere tubimwamwanye niburi yariwe muntu ufite ibikorwa bifatika muri twebwe ntago bikwiriye ko twamuhubanganya yego icyaha yakoze nyine kiragaragara kiraboneka ariko mu biceceke ibyo bintu ro byababaje Imana cyane bituma Imana ituma intumwa zigiye zitandukanye nubwo abantu badashaka kumva intumwa Imana igenda ituma zigiye zitandukanye ariko Imana yo yarababaye kandi babazwa nibyo turimo dukorera mu murimo wayo noneho rero Imana ni naho twasomye yabajije uriya Eli ngo wowe unsumbishije abahungu bawe mbese ukunze abahungu bawe kundenza wanze kunyumvira bivuze ngo abo bana bawe niba ukunze njye uranyanze uretse nze nkwereke imubwira imivumi aramubwira ati nene naravuze ko nta wawe uzabaho nabi aramubwira ati ariko hari icyo ngiye gukora muzakenyuka nta kurama kuzaba bura no kudafashwa hari abantu baba mu gisekuru wenda cyo kwa Eli umuntu akaba hadafashwa ibintu by'Imana bitamo uwo muvuma Imana yese na uvuma Eli aramubwira ngo nta gufashwa muzigera mugira mu muryango wanyu muzakenyuka nta kurama kuzigera kuba muri mwe kandi ikintu bita ubutambye ndagiciye mu muryango wawe bituma Imana yisubiraho hari aho twasomye nyuma kandi ngo bari bafite isezerano ko bazahora mu butambye iteka ryose cyane famiye yose byari ibintu bizaba gutyo rero Imana yambwiye amagambo antera ubwoba n'uyu munsi ndi kuyatekereza nkikanga naho naba ndi mu nzira ngenda nkongera gutekereza kuri amagambo umuntu wese udukurikiye yasoma biroroshye no gutegeka kwa kabiri igice cya munani aho wonye icyo gice cyo nyine gisoma uhita ubona ukuntu iyi Imana abantu bakurikiye batayizi na gatoya uziko iyi Imana ikubwira ngo ninjye wakubabaje gutya na gutya na gutya kugira ngo nzakugire gutya na gutya na gutya ariko kandi nubwo ibyo sana bikoze ngiye kuza kugiha gutya ko ni kimwe mu bice muri bibiri nabo ngiye bafite amasezerano reka mvuge ngo aryoshye mu buryo bw'umubiri kuruta ndi yose mu buryo nyine bw'umubiri apana mu mwuka igice cya munane cyo gutekeka kwa kabiri kirimo amasezerano hanyuma ni kubwira ngo ngiye kukujyana mu gihugu ngiye kukujyana mu gihugu uzahinga ukeza abantu Imana ikubwira ngo bazahinga bakeza babaye imyaka 40 mu butayu byo guhinga ntibazi ko nta n'ibyiringiro byo guhinga bagira baba bafite sinzi icyo kintu bacukumbaje ni hanyuma Imana ikubwira ngo beti uvuka kwantuza hirgiriye nzakugira gutya uko muri ibyo bintu ntibinashoboka ukumva nta nzira nimwe Imana yabona ngo izabicishemo kubwira umuntu ubaye imyaka 40 mu butayu ngo nzaguhe igihugu girumbuke uhinge weze kandi bibe byinshi nzaguha igihugu kirimo urwori rwiza inka zawe iwana amashyo ameze neza umuntu uri mu butayu kugira ngo abone ubwatsi ari inamubwira ngo nzaguha igihugu kirimo amasoko adudubiza apana tuno tuzi mubana twa hato na hato tugata dushira muntu ukonya gutegeza mwe mu rutare
nzabaha igihugu kirimo amasoko atemba. Hari amagambo Imana ibwira Pamfili w'umukene akabwira Imana ati wimbeshye kuko ibi ntago byakunda. Uwanshimisha ibyishimo yamubwiye ikintu gitangaje rero cyane yuko bakurutaho. Yaramubwiye ngo nimumara kubaka amazu meza kandi mukayabaha. Kubwira umuntu umaze imyaka 40 aba muri shitingi. Beti akagano kumbe aba muri shitingi imyaka 40 ukamubwira ngo uzubaka ama etage. Ntabwo isezerano arashyikira. Ntabwo yapfa ahita asinya akabwira Uwiteka ati ndarahire ndakacika izosi. Njyewe niba mukubinkoreye Imana nzajya nkubyina ku manywa n'ijoro nzagendesha amavi. Imihigo iba myinshi aho ngaho rwose. Uhita uyiga. Ntabwo bikunda. Ntabwo bikunda umuntu imyaka 40 muri shitingi. Kumwe ngo azubaka ama etage. Ikintu cyantangaje rero. Yaremye ngo nzaguha igihugu noneho. Kirimo amazahabu kirimo n'imiringa mayandi magambo azaba umucukuzi wa zahabu n'amafeza n'ibindi byuma bihambaye. Beti ni ubukungu bw'indenga kamere. Ahantu hano uzumva umuntu bimurenga akahiga umuhiga akabwira Imana ati njyewe nuramukubinkoreye ndakubwiza ukuri sinzongera kuryama ninjoro nzajya ndara nkubyinira muri saro numba inzu yanjye. Imana yagukubita inzu yambaye yagukubita ya kabiri yagukubita ya gatatu ugahita ushaka niyo kurongoreramo. Mbwira abantu ngo Imana yamenye ngo mwitonde guhiga imihigo. Nimwo murahiga imihigo itewe n'ubutindi mufite mu mitima bimeze nka betting. Urimo murabettinga n'Imana kuvuga ngo Imana ushaka ntabwo nabintu wabikora ariko uramutse ubikoze nanjye nabiguha. Atari urukundo kunze Imana murimo muragwa mu gico giteye ubwoba. Uwavuga kuri ibi bintu ni binini ariko umuntu wese dukurikiye natabingumba amatwi kigana gikwiye kurokora ubugingo cyane pe kuko abantu umurimo w'Imana bamaze kukabya wabaye wabo ntukira uw'Imana n'ibirebire. Gusa iyo urebye usanga abantu barahindutse ukundi kuri ariya magambo naremaze kuvuga Imana ikoresha uyu mukozi wayo Pawulo abwira Abaroma ababwira ngo ntimwishushanye n'ab'iki gihe ariko usanga la majorite abantu bamwe gahunda yo gukorera Imana bitandukanije ntago ari ibintu abantu bafiteho gahunda aho gusanga umuntu avuga ati nta kintu byose bitwaye kubera ko umwuka w'Imana mu bantu yashizemo. Iyo umuntu adafite umwuka w'Imana rero iyobora uriya umwuka w'Imana iyo ari muri wowe akwigisha kwambara utiri ubaza. Umwuka w'Imana akwigisha nuko warya nuko watunga urugo rwawe akakwigisha uko wakora mbese ibintu ukaba mu murongo Imana yagikureba ikavuga ngo uyu muntu mutandukanije n'abandi bantu kuko uburyo anyubaha atandukanye n'abandi. Hari urugero rw'umugabo nkunda cyane witwa Yobu. Yobu yubahaga Imana cyane. Yobu yakiranukiye Imana kugeza ubwo mu bukire bwe yari atunze bwateye ishyari Satani. Satani akarakara akabaza Imana ngo ni gute Yobu atakubaha afite ibintu bingana kuriya. Ariko Imana yari izi ko Yobu imizi yashinze mu Mana neza cyane. Nicyo cyatumye Imana yirata kuri Satani iramubwira ngo ndamwizeye Yobu icyo wakora cyose Yobu yakomeza akanyizera. Yobu yakomeza agakiranuka. Nshaka kubwira abadukurikira ko ubutunzi cyangwa ibintu cyangwa iterambere cyangwa ubukire cyangwa icyubahiro ntabwo ari ibintu byari bikwiye kuba byafata umuntu ngo bimunyeganyeze bimukure mu gakiza. Uwo waba uri wese icyo waba ukora icyo ari cyo cyose urwego waba uriho urwo ari rwo rwose cyangwa se akazi waba ufite n'iki n'ijambo waba ufite cyangwa se titire waba ufite iyo ari yo yose nawe ugomba kubaha Uwiteka. Kuko hari umuntu ukubwira ati buriya rega mbere twakiranukaga kubera twari tukiri abasivile twari tukiri hasi hari ibintu nyine hari nakubwira ati yewe komeza urasenga cyane nuko ubukiri hasi nugera aho ugera nawe ibyo bizarangira mbese tukiri mu butayu bakumva ko mu butayu ariho umuntu akwiriye kubabarizwa cyane agakora ibintu byo kwiyereka Imana cyane ariko ntago ariko byari bikwiriye kugenda. None se warabibonye ko icyo kintu ari cyo gihoraho cyane nkunda kugana n'abantu benshi bafunguwe mu magereza abantu baba barimo ari abarokore beza ariko bageze hanze baragwa ukibaza niba bigize bakizwa bikagucanga. Abantu barabakene iyo Imana bagiriye neza bagagira ubutunzi bwa hano mu isi kuko hari ikosa twakoze kandi twaritewe n'abigisha batwigishije byabananiye kudutandukanyiriza umugisha w'Imana n'ubutunzi bwa hano mu isi kuko iyo Imana ikubwiye beti ngo nguhaye umugisha ntabwo beti Imana ikubwiye ngo nguhaye amazungu nguhaye amafaranga nguhaye icyubahiro hano mu isi ntabwo ntawe ubihuriye. Umugisha w'Imana ni ikintu kinini cyane. Umugisha w'Imana ushatse wawukubira mu magambo nk'abiri yoroshye ni ubuntu bw'Imana n'imbabazi zayo. Nicyo kintu mu buryo butoya
wasobanura umugisha kuko navuze ndumva kare ndi gusenga banze rwana bivuzeho ubuntu bw'Imana ni ibintu Imana iduha tutabikwiriye ariko impuwe z'Imana cyangwa se imbabazi z'Imana noneho n'iby'Imana twima twari dukwiriye donc ni bibi twari dukwiriye Imana idukura uko bete kubw'ibyaha warukwiriye Imana akabaye kwica imbabazi zayo rero zituma itakwica impuwe za ubuntu bwayo bugatuma noneho bete uhabwa umuzima ukabaho ibyo nibyo bibira yitumugisha kuko nabonye definition y'umugisha uko mu guteka kwa gatandatu bayivuga umugisha uzamo byose uzamo guhirwa uzamo amagara uzamo ubuzima buzima n'abantu twamaze kubona ko umuvumo uzamo kwa gukenyuka nk'uko wazo bivuga byo guteka kwa kabiri rero abantu batugishe nabi ku buryo Imana imbwira ngo bwira bete ko mugire neza haba nta kubanga Imana kugira neza ahubwo ngatamba bete Imana namwe ngiye kukugira neza wa mukobwa we ugiye kuba ha mana we nkabura ukuntu mbivuga njye ngumva umuntu akore ukuntu ahita ukumva avuze nk'ukuntu abivuga kubera ko arimo arashaka amatirima abigorora ahura na cya kintu Imana yari mu nyamara Imana yari kubenga igihe kukugirira neza ntabwo imbwe kugira neza ku Imana kuri ubu ntabwo ari amamodoka n'amazu n'ibikindi bikindi Imana ishaka kukugira neza kuko bango mwana wanjye nzakugirira neza bete ukabaho uri umukene urwana n'amafaranga yo gukodesha inzu ariko ugakundana n'umugabo wawe bijya bindi byo gusara ahora na mahoro ucunganwa nuko iguherereza two kwishyura inzu bare y'abana two kurya bakiga no mu mashuri aciriritse ari hafi cyane none ubu bakaba bahanga ntabwo nzi ukuntu Imana ibigenza iyo abaga abantu twemereraga Imana tukayiha ubuzima bwacu ko Imana ntihemuka ariko abantu bagiye baduhemukira wigeze ubivuga ngo watangiye ubivuga buriya ndihangaranga kuvuga ariko ndabibika wavuze ngo Imana ntihinduka cyane pe hanyuma twageze ikibazo cy'uko abaje bahagarara Imana bo barahindutse kugira ngo n'Imana yarahindutse oya ntabwo Imana igihinduka abapasiteri batubwiraga ko abakozi b'Imana aribo batuvugira imbere y'Imana tubaha ituro bigenda neza imbere y'Imana abapadiri baje batubwira gutyo nibo bahindutse bakora amabi nandi duhita dutekereza ko na ya mana batubwiraga ari mbi ariko ntabwo ari byo ntaho bihuriye oya ntaho bihuriye nahoze mbona itangazo rya Minisiteri y'Ingabo yasohoye itangazo hari umusirikare Cyangugu wishe abantu yabarasaguye abantu natangaza abantu akurikira social media barebonye cyangwa bamaze iminsi babonye ku kiganiro ntabwo nzi niba gihita giso ntabwo gisohoka kanaka kanya kuko buri wirije ariko bisa bigaragara ko icyo igisirikare cyakoze uyu ni umuntu yishe abantu ku giti cye ntabwo ari twega abasirikare twabije niyo mpamvu tugiye kumuhana agiye kujya guhanwa nk'uko undi muntu ari wese yakwica abantu rero byiye kwitirirwa institution oya ntabwo byakwitirirwa n'ubupagani bw'abantu bitwa abakozi b'Imana n'ibyaha byabo ntabwo ari gukiranirwa kw'Imana ntabwo Imana yahindutse ngibe yahemutse oya rwose abantu ibyo bintu biga kubitandukanya umuhanuzi yaguhemukira umupasiteri yaguhemukira umuririmbyi yaguhemukira cyane rwose ariko ntabwo ari Imana iguhemukiye ntabwo Imana yigihemuka kandi rwose pe ntabwo Imana igihinduka ngewe mu bintu rero niba urumva ngiye mba mwitangaza amakuru ariko numva amakuru menshi pe ateye ubwoba ukumva nk'umuntu arakubwira ati pamfi rwose mbigenze pasiteri ntuza yaje hano arimo aratwitubwira ukuntu ngo Pawulo avuze ngo akubwira ngo ubone ngo umukobwa ngo umurarikire ngo wamufate ukamurongora ngo nta cyaha waba ukoze none se nyine nibyo bibiri ivuga hanyuma wewe kubiye muri rwego yambwira ati nyine yo kujya ngo nkurarikire nzakurongora kandi nkwiteho ngumane n'umugore wanjye ko nawe nkwitunga hariya kuko ibirambwiye ko aho kugira ngo nkomeze kukurarikira cyiza nuko nawe ko kava mu nzira ugasanga abantu arambwira none twari umukozi w'Imana kandi usomye mu ijambo ry'Imana pantry urabihindura ryari ijambo ry'Imana ariko bakuye muri context yaryo ibyo nibyo bintu bibaho ushobora gukata agace hano biro bintu ukagahuza n'ibindi ejo kumva bamfunze atari uko navuze ibibi ahubwo bafashe agace navuze bakajyana mu bindi umuntu akumva mu bundi buryo umuntu irarira mwishe hari ugeze ujya gusambana mu bubiri giwe ahageze umugore amwimye aramubwira atari kuko wawe wigira ibiki Salomo we ko arafite igihumbi umurusha kuzura umwuka wera urumva umupasiteri akubwira gutyo ni iminsi ya nyuma dusohoyemo na Pawulo yarabivuze ubwo yandikiraga Timoteyo aravuga ngo abantu b'icyo gihe bazaba bikunda njye mbona ari nabyo bihe dusohoyemo bo bazaba bashaka ibibanezezaho gukunda Imana noneho ngo bagaragaze
ishusho yo kwera ariko bagahakana imbaraga zabo imbaraga zo kwera rero n'abantu bazuye niyo njambo turisomye gutyo umuntu avuga ati kugaragaza ishusho kwera ko bagahakana imbaraga zabo kugaragaza ishusho kwera abantu bakore bishobora cyumva ariko imbaraga zo kugaragaza imbaraga zo kwera imbaraga zo kwera ni nacyo kintu kinaniranye nicyo kintu uzabona abanyarwanda bakera bubahaga ibintu muzumva bavuga ngo ntibavuga bavuga ku bintu byitwa amata bakora pension cyane amata giye magatotsi nubwo yari menshi biba birangiye zira nizo mbaraga zo kwera zira nizo bita imbaraga zo kwera muzacunge abantu bambara imyenda ihenze mureba ko batagira aba bodyguard impamvu yabyo ni uko uyu mu minsi hari uherutse ngo kwambara imyenda miliyoni 20 niwe wansekeje kandi abona yambaye ubusa ariko yambaye imyenda ihagaze miliyoni 20 zigiteke ahita agira abatipe batatu b'ibisore bamwegera kugira ngo webe tutange n'uhobera uhobera umukora yambaye umwenda uhenze utandukanye n'uwawe iyo abantu tujya kumenya agaciro ko kwera kwacu twakukarinze ku buryo beti pamfiri kuguhamagara ati sheri beti wahita uvuga uti wakibwa wamvuye inyuma sheri wawe ntagari kariza icyo kintu rero ni cy'abantu babuze ariko kuko ngo uhamagaye mbuzi ko ndi umukozi w'imana nisabwa ni sheri beti wa makuru bebe ubwo utubaza yesu ashimwe ahimbazwe ishuma ni ibintu biba biteye isoni cyane aho hantu rero niho handi twavuze ko uwo muntu nta buzima aba agifite byarangiye ubundi iyo kristo atakiri muri wowe uba usigaye umeze nk'umuntu udafite agaciro aho ngaho uba usigaye nta kandi gaciro ufite imbere y'imana dufite ikibazo cya kristo babonye abakristo benshi batagira imbaraga zo kwera na gato bagira ngo rero ni uko gukizwa bigenda oya ntabwo ariko gukizwa bimeze niba mushaka kumenya ko u rwanda rufite umutekano zatungana perezida ari bugiye guca Pawulo we buriya Pawulo ndamukunda cyane ni icyitegererezo cyanjye we hari naho yageze aravuga ngo ibya ibi indamu zanjye zose we yanaravuze ati noneho mbibonye ko bimeze nk'amaze yanabyise izina ribi cyane aravuga ngo ni ubusa kubw'ubutunzi nahishuriwe nta kindi yarahishuriwe icyo bitagakiza ahishurirwa ibintu bihishwe muri Kristo Yesu ahishurirwa iherezo tuzajya ibintu tuzahura nabyo nyuma y'ubu buzima bwo kuba mwisi bituma avuga ngo noneho imibere ibiri mwisi n'ubuzima bwisi byose mbihinduye ubusa hanyuma amaherezo abantu bari gukora iki ko abana ba Eli batigeze Eli ntigeze abi abaha erega buriya nka Eli kirya gihe kimara kumva biriya bintu Imana ivuze kuri iki kimwe mu bintu nabonye kibaho gihindura umugambi w'Imana cyangwa se yego reka nkoreshe igihe cyangwa ngo rwumvikane ni ukwihana cyangwa kugwa mu byaha donko uruhande uhagararanyemo n'Imana nirwo ruhindura umugambi w'Imana ku buzima bwawe ni ukuvuga ngo Imana avuze ngo nzabana nawe nkugirire neza gutya na gutya kuko muri kumwe iyo uyitaye ubona poze cyane niko bigenda hanyuma noneho iyo Imana ivuze ngo nzakwica nzakugira nzakugira gutya ukihana bya bintu byose bitari hindura ibikura ikavuga ngo noneho uzaba burya nka Eli yamenya biriya bintu agahita akora declaration agahamagaza abanyamategeko bati aba bana barasambanye kandi dufite imenyetso mubice uramushinye w'Imana ko bavaho kuko ni nabyo Feniyasi nubwo Eli nawe afite umuhungu witwaga Feniyasi urumva ko kwitiranywa n'umuntu w'intwari bitakugira intwari ntabwo bikugira intwari afitemo n'umuhungu witwa umwe ni Ofuni undi ni Feniyasi urumva bamwitiye wa Feniyasi wo mukubara umwe wagize ishyaka ry'Imana agatikura abandi mwose agatikura bamwe basambaniraga mu ihema ariko urumva we nubwo afite izina nk'irya arakora ibitandukanye n'ibye ni nacyo kintu Feniyasi yakoze bari abantu atikuye inkota yaba atikuye icumu byahise bikura mu kiga mu bantu kubera ko Imana mu bintu bya mbere reka mvuge ngo bitera guhindura umugambi wayo ni ukwihana kw'abantu igihe cyose inene weregiye kubarimbura asigayemo icumi mirongo ine cyane kwihana kwabo gusa guhindura gahunda yo kubarimbura ibyo bintu rero iteka ryose Imana igiye ibwira Abisirayeli babwira ngo nimungarukire nanjye ndabagarukire nimungarukire niyo twicaye tuvuga gutya ntabwo tuba twabuze icyo tuvuga nimugarukire Imana umunyabyaha nareka inzira ze kuba warasambanye nibyo birumvikana biguyemo ariko bwira Imana ngo ngusabye imbabazi narakubonye kandi sinzasubira waribye wagize gute wakoze icyo wakoze icyo wakoze na kiriya garukira ubwira Imana ngo narabikoze kandi sinzongera kubisubira
sengi sije kwicuza ibyaha mu katereka yose urizi uyu numwanya mwiza ko yangara isenge ariko none arivuga iruvuye ku mutima we urarizi oya nge ntabwo ndizi aha ndabanga nyagasane ndabya nakugiye byose ndabyanze kuko be ntanye nayo kadutandukanya aro ntunzu kandengere teka kandi ndabyangira ko gice Yesu Kristo umwana wakunda ndawe wigize sinjaka kubisubira nshaka ko wawe amen yenambwe iryo ndizi ariko nkuko mwari murimo kubivuga pamfi nicyo cyari gikwiriye ko nange niwe mwanzuro burana ari mfite hanyuma wo kubwira abantu cy'Imana yambwiye hanyuma cy'abantu bakwiriye gukora icyo abantu bakwiriye gukora nta kindi no kubwiza Imana ukuri kuko burana n'ikintu kibaho niba urumu ubundi umukobwa ndacyara umukobwa ndangiye gushakana n'umuntu ariko nzi ko nigeze gusambana cyase hari umwana nabyaye ndamufite byanga bikunda ndamudekaranywani n'ubugiye kuntwara sindi umukobwa fite umwana w'imyaka iniye ubahanga icyo kimuka cyumbwira kugira ngo ejo bundabana batazambwira ati wa muntu wazanye buryo so yarafite umwana bikamutera ikibazo n'Imana nayo rero ku bantu bumvishe nk'iki kiganiro birasaba ko umuntu yidekarara imbere y'Imana hakabaho kwihana kwisubiraho na wa mwana w'ikirara yari yasezeye iwabo n'umugabane we bawumuhaye ariko agarutse agasaba simbabazi nubwo yari yamaze gukuramo pare ntago umubyeyi yavuze ngo kubaho urajyanye umugabane ndakwirukanye buri umuntu usaba imbabazi ahantu hose arumva baramwumva Imana nayo yari ikintu ishaka bibiri bivuga neza ng'imbabazi ziruta urubanza zikarwishima hejuru ikintu Imana ishaka nuko abantu baza imbere yayo umuntu akavuga ati nakoze ibi nkora gutya ariko ndaje niba warafashe umugore ukamuharika abandi bangahe abo bandi basezererwa guruta ubu namenye neza ko ibintu nari ndi matari ngiye gufata umugore wanjye w'isezerano wa mbere abari we tubana ibyo bintu kabyiha ukasaba Imana imbabazi ngasongere utagasema kuko nge nkazi ku makese menshi ariko umuntu akizwe arafite abagore barenze umwe wagahita koza none sindaguma ndabigirana kuzi ikintu cyambabaje mu banyamadini henshi nagiye numva iyo nkuru basa arakubwira ati urabagumana oya nago kumva ba pasteli benshi nubagumana ntabwo urabukoze ikimana ishaka erego urumva none se umunye dini idini irakujyana mu ijuru ubundi kucyo cyashaka garukore kunguka yungu ku rutonde rw'abantu biyongere none umuntu atakubwe none se ngurabona pamfi nabye ngiyewe nashakanye na Beti bwa mbere hanyuma wenda Beti atinda kubyara mpita nshaka Amina nshatse Amina tubyarana abana babiri hanyuma nyine gukora n'umupagani mpita nshaka n'uwitwa Haleluya akagutondera batanu kandi hose afite abana batatu batatu bangahe bangahe none se ubwo ndareka uwuhe none abana urumva bataba baba victime ugahita ujya muri muri rojeje ugasanga nibyo ukumva arabagumana ariko bibiliya ivuga ko umugabo wawe wa mbere n'umugore wawe wa mbere ni Imana yemera ntabwo isezerano Imana ivuga ntabwo ari ryo kujya mu murenge ntabwo ari ryo kujya mu kiliziya cyangwa mu rusengero isezerano ni ya agreement mwagiranye kwa kumvikana k'umuntu wa mbere niyo mpamvu uzabona Imana mu byaha nabonye itagitorera sinakibona n'umuntu byabayeho azampamagare ambwire nzani nacyo nkyongere mu byo nabanze umuntu watendetse mu rukundo ni icyaha Imana itajya itorera ngo kirangire ni icyaha ni ukuvuga ngo uyu munsi Beti ngubwiye ngo ndagukunda wetwe wacu mu barokore ubundi tuzwi iyo umuntu akubwiye ngo aragukunda ari uko muzabana ko tuba tubizi nuko nguko mu barokore ntago tugira copinage ntago tugira bya bintu byo gutandikiranya rwose niba Beti ngubwiye nti Beti ndagukunda mwene data wanyemere tugakundana nuko tuvuze ko dukunanye kuzabana ntabindi hanyuma pamfiri nkunze Beti nkunda n'undi nkunda n'undi nkunda batanu batandatu barindwi Beti sheri shushu ndagukumbe ndapfuye nkahamagara undi nagukupa nejo nkahamagara undi nahamagara undi urumva nteretse nkaba ne nanga batanu ngo nuko bagara hose muzizereza iza neza ikibi cyakira cyaha rero ahantu kibera kibi Imana mu mibereho yayo yari indobo nyinshi izi kubengwa icyaricyo umuntu wa mbere wabenze Imana na Adamu Imana iza gusura Adamu isanga ibera n'undi mugabo witwa Satani already kuko ni kimana yita gusambana urya munsi Adamu yumvira Satani yarati inyuma Imana Imana iza gahinda ko gucibwa inyuma no gutendekwa irabizi irabizi pe Imana yakunza abantu irokora kwa Noa mu gice cya 10 mu gice cya 11 bo bakumunara bibabere Imana iza gahinda izi deception ukwiryana izigwe mukirwa mu rukundo ukuntu biryana ifata umwanzuro wo gutatanya abantu Imana ihamagara abisiraheli ku musozi wa Sinai bakorana isezerano n'iryo mugabo n'umugore bakorana kuko abantu batabizi birya ira event yabaye hariya kuri Sinai ni nako ubundi ubukwe bwa kera bwagendaga mu yandi magana nabo ngo uri umugore nirongoreye
uzumve muri zekiro kuko nivuga ati wandayawe uzakomeza mu bahantu zose yagera kuvuga Isiraheli urindaye bivuze ngo Imana izagahinda ko gucibwa inyuma no gutendekwa no kuvujya kuramya yindi kagaruka Imana izagahinda ko umukobwa aterwa n'umusore utendeka cyangwa n'umusore aterwa n'umukobwa umutendeka niyo mpamvu umukobwa watendetse uko byagenda kose ibintu uzahitamo ukabona pamfira rakurongoye ariko ufite abandi bantu uzahirya batanu ntabwo Imana iguhereza ntabwo ushobora kuzagira amahoro kiri mu isi ngo bikunde kuko pamfiri watendetse azasigararira kandi narira Imana izamwumva n'undi muntu ukurikiye iki kiganiro niba utendetse ndakugira inama hamagara uwambe we abudakunda ubeshya ubabwiza ukuri uti nimumbabare mazigihe cyose mbabeshya pe ariko nakijijwe sinzongera kubabeshya nahisemo ariko nubirengaho tujya twumva umuntu ukabona sherenga kuzana invitation cyane utabizi cyangwa uje kubona baraberekanye mu rusengero nakubona umugabo umudiakoni yagiye kwirekana yarampamagaye ariko akabiri yego yamamagara kwa kabiri ambwira ngo nshaka kuzamperekeza ku cyumweru nzajya kwiyerekana mpitamubaza sherewe nabimuzi none se ko mwari umaze iminsi mwara cecetse byagenze gute arambwira ati ntago ari ntuza ahubwo ni ntuza uwo ntuza se wandu aje ati kuko se nane namuzo wa kabiri arambwira ati byaye n'Imana arambwiye ngo mbivemo yageze urumva nayifashe nka buraga namwe ntago naze gusa ibiro bibaho yageze kwa gatano umukobwa narinzi wa mbere arampamagara nawe yari umudiakoni bari abadiakoni babiri bagiye gushakana arampamagara arambwira ati arantuka kubera agahinda nawe umutekamutwe wanyu ndamwanze kuko mu by'ukuri binyuranye bimeze gute arambwira ngo nanjye bambwiye ko ku cyumweru azirekana ibaza umukobwa ari kwitegura ubukwe ari kwisezerana ntabwo ari kwisezerana gusa twa twaragiye ni wabo yari ya procedure atangiye umukobwa sinzi n'umutsina warashaka kandi cyo inkubwira hacha kwa cyo imyaka 9 umukobwa byaramunaniye gushaka kubera yibaze kumva umuhungu muzabana ntiyanaje ngakwiyiza ngo hakanye muri cyo cyumweru akubwira kagiye kwirekana nundi mwese muri abadiakoni noneho icyo kintu ni ikintu urumva kiba kibabaje kandi marerezuma no mu tipe ntabwo urugo rwe ubona tukuntu birumvika ataringaniye bene ibyo ngibyo bene ibintu nk'ibyo ntabwo biba ari ibintu n'ubundi ari ibintu abantu bakinisha ariko mwikina n'urukundo Imana n'urukundo Imana n'urukundo nabonye definition ebyiri zonyine ziba muri Bibiliya z'Imana byagoye ko basubaza umuntu ngo Imana ni iki cyangwa Imana ni indi ariko Bibiliya ivuga Imana inshuro ebyiri gusa muri Yohana igice cya 4 Yesu aravuga ngo Imana ni umwuka uko Imana ni umwuka nkuko tuvuga ngo amazi ni iki amazi ni atome ebyiri za hidrogene wongeraho atome imwe ya oxygene bikaba hashidezo tukavuga amazi iyo tuvuze ngo Imana ni iki Imana ni umwuka ni spirit hanyuma Yohana mu rwandiko arongera aravuga ngo Imana ni urukundo ngizo definition ebyiri zonyine zaba muri Bibiliya zisobanura Imana iyo ukinishije urukundo mwabantu bubatsemo numugabo n'umugore numugabo wenda n'umugore igiye umugabo akumva mwarakaranyije ntugafata umwanzuro wo kumwambura urukundo ngo uruhonde ujye umubwira uti wambihiye mu rukundo ariko kuba nakubihiye mu rukundo si impamvu kuya ngo njye gushaka aho ndyoherwa kuko Imana ntizabyihangane nicyo nashaka kongeraho iyo nayo ni indisije tumaze iminsi twe hariya ku Baragwa Family TV icyo kiganiro turagifite nacyo ariko ni indisije nayo iri ku ruhande ariko nk'umuntu waba akurikirana akabasha kubyumva icyo nacyo ni ikintu gikomeye kandi kiri kugaragara muri ino minsi ariko umwanzuro dusoza njye ndumva wenda twanasohoreza ahangaha umwanzuro dusoza ni uko abantu dukwiriye kongera tugasubira ku isoko tugasubira hasi kuko ikintu Imana ishaka kuko Imana y'abantu yavuze ngo nimungarukira mukaza mukancira bugufi nange nzabagarukira ariko nimunsuzugura ko ayo magambo nayo ngira ngo muribuka ko twayasomye nange nzabasuzuguza uzansuzugura nange nzamusuzuguza ariko uzanyubaha nange nzamwubaha bivuze ngo nitugarukira Imana umuntu wese akareba birashoboka ntabwo nzi ikintu umuntu yagiyemo kuko ubutumwa nk'ubuyobuje ubabuzi abantu benshi cyane ariko buri wese agatoramo ake
birashoboka kwenda no mu bintu byakubase tutanabivuze muri ibi ngibi ariko icyari cyo cyose cyagutandukanije n'Imana wongera ugaruke ku isoko ya mbere umuntu agaruka asubira imbere y'Imana habeho gusaba Imana imbabazi no gucira bugufi Imana gusara ikintu nabwira abantu buriya kugendera ku muntu ukavuga ngo nzakizwa nka Pamphile nzakizwa nka Betty mbona Betty ari umudiyakoni ntago byatuma ugera mu ijuru ahubwo ushobora kugendera kuri Betty ugatsikirukanyerera ukagwa hasi kubera ko imbuto ze ntabwo ari nziza ahubwo ibyiza nuko umuntu wese yayoboza Imana inzira hakabaho kuba umuntu ukibaze Imana ikunda iki Imana yanga iki ni igiki Imana inshakaho kuko ijambo ry'Imana ivuga ngo yewe mwana w'umuntu w'ikimana igushakaho ni ugukunda gukiranuka no kubabarira no gukunda gukiranuka no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi umuntu aramutse agendanye n'Imana yicishije bugufi ukagira ugira kubabarira ugakiranuka buri iki ijambo bita gukiranuka riri vast ni ijambo rinini cyane kandi gukiranuka bikaba ku gato no ku kanini buri iyo umuntu watutse inkoko angana n'uwatutse umwana ako nakagero gato ya ntanze umuntu wabeshye abakristo basigaye bazi gutuka satana kandi bura ntazi ko bayanduye rwose uburyo ubucumuye rwose hari utuntu abantu basigaye kuko ubundi hari n'ibyaha hari ukuntu bitewe n'uburyo umuntu abana n'Imana Imana ibikwihanisha utuntu twose kuko buri umuntu acyaho akunda ariko hari nahagera umuntu niyo yaba yasambanye wagera n'imbere y'umukozi w'Imana yakureba Imana ikakwihorera ntirwa nakubwira ko ufite ibyaha kuko Imana ibona ko wabaye akahebwe ariko aho mbivuze nshaka kubwira abantu ngo nta cyaha gito nta n'icyaha kinini urwego urwarirwo rwose umuntu yaba ataratunganiyemo Imana uwakurikiranye ikiganiro akakirangiza habaho kongera kwiyunga n'Imana umuntu agatangira urugendo bundi bushyashya numvaga rero aho twasoreza tuzasubira ubutaha ariko abantu tugerageze dukiranuke urakoze cyane Imana amahoro guha umugisha kandi umuntu wese wakurikiye ikiganiro yakoze umuco w'Imana umubeho kandi gikurura umugisha w'Imana nuko tuba abana b'Imana nagira ngo ngwakanya udusoreze dusengera hari umuntu wakurikiye ikiganiro kandi akumva akeneye gusengerwa hari ibintu dukwiye kumenya Petero abwiriza ngo ubutumwa bwiza yavuze bwagiye bumera nk'inkota icumita mu mitima y'abantu baravuga ngo none tugenze gute uyu mwanya iki ugiye gukora ni kimwe niba uri ahantu byagukundira kupfukama kuko gupfukama n'ikimenyetso cyiza cyo guca bugufi ariko niba utapfukama kubera ahantu uri wapfukama mu mutima kuko nabwo birakunda ukabwira Imana ngo nisubiyemo nange ndatararutse nka mwana w'ikirara cyangwa se ukaba utarigeze wakira Kristo nk'umwami mukiza wawe ukaba ibyo bintu wabyumvaga gutyo nibyo gukizwa ari ibintu biraho ngaho ariko uyu munsi wafata icyemezo ukabwira Imana ngo nanjye nkwiye ku mwana mu rugo turakoze Imana igumugisha reka dusenge Imana Uwiteka Mana yacu Mana igira neza Mana ikomeye Imana ifite imbaraga nyinshi cyane mu isi no mu ijuru nta muntu n'umwe muhwanye ni wowe waremye isi urema ijuru urema ibiri ku isi byose udufiteho ububasha twari turi kuganira ibintu byinshi bigiye bitandukanye ariko habonetsemo umwanya wo gusenga dufite umwanzuro wo kuvuga ngo abantu bari hirya no hino badukurikiye ababashije kwihana turabasengeye aka kanya ababashije gupfukamira imbere yawe turabasengeye tubatuyeho imbaraga z'Imana imbaraga zawe zigera mu muntu agahinduka reka izo mbaraga zigende zigere muri abo bantu kandi mwami Imana unyemerere umuntu wese upfukamye arimo gusaba imbabazi kubw'ibintu bitandukanye n'inzira zitandukanye yaciyemo umwiyereke cyane kandi utabara abantu bagukeneye muri no mise ndasenze aka kanya nsenga kugira ngo imbaraga zawe umwuka wawe wera gukora kwawe kongere kumanuke kandi Mana kwera kwawe mu bantu kongere kugaragare pe Mana ndakwinginze kugira ngo ubutware bwawe n'imbaraga utanga byongere biboneke mu bagushaka muri no mise ndakwinginze kugira ngo wongere uha abantu izindi mbaraga n'amaso y'umwuka areba cyane kuko iyi minsi duhagazemo ari iminsi mibi cyane tugushime ko wabanye natwe muri iki kiganiro kandi ubu butumwa bwiza abakomeje kubukurikirana n'abakomeje kubwumva bakomeze bahinduke ndetse abafite intego yo gukiranuka ubakomereza amaboko
ariko hari nabo satana agenda atwara hirya no hino abo nabo ndabasengeye imana kugira ngo nabo bagaruze imbaraga zawe n'ineza yawe turabizi neza ko ukunda abantu waremye kuko wadutanze umwana wawe Yesu Kristo apfa ku bwacu ntabwo ibyo bintu yakoze nuko kwitanga kwe mana ntabwo wifuza ko hari umuntu numwe warembuka ahubwo icyo ushaka nuko imitima yacu ihinduka ngaho nyemerera utanga imbaraga zawe kandi uhe umugisha umuntu wese ubashije kumva amagambo yawe hagira impinduka ziboneka muri we urakoze ndagushimiye icyubahiro ni cyawe mu izina rya Yesu Kristo amen.